Imbogo ni inyamaswa iza ku mwanya wa gatatu mu nyamaswa nyinshi zigaragara mu Rwanda nyuma y'impara n'imparage. Imbogo ziba mu miryango migari, ariko ngo izi ngabo zishaje zo zikunze kuba zonyine zigunze. Nishimwe Daniel, umwe mu basobanura ubuzima bw'inyamaswa muri Parike y'Akagera, niwe n'ubundi uri budufashe gusobanukirwa ibirambuye ku mbogo. Imbogo ni imwe mu nyamaswa zikunzwe cyane cyangwa zizwi cyane hirya no hino ku isi, kuko ziba mu nyamaswa zimwe bita ama Big Five. Zikaba ari inyamaswa zizwi imbaraga kandi zigira amafamiye manini cyane, ariko rimwe na rimwe nk'ingabo zaba zishaje zikagira umwihariko wo kuba zaba zonyine. So zikaba zizwi ko zaba zizi zaragaragaye nk'izaba zarishe umuntu runaka waruzwi ryangombe. Ayo mateka atuma imbogo zimenyekana cyane. Imbogo ni inyamaswa isa neza n'inka, ku buryo bigoye kubitandukanya utabimenyereye. Nubwo bishobora kugira ibyo bihurizaho, imbogo igira amahane ku buryo yakwica umuntu ihaka amezi 11 kandi ishobora kuramba nibura imyaka 30. Igira amata ariko nyine biragoye kwikama. Imbogo muri rusange ni nk'uko umuntu atunga inka isaha n'isaha inka ikaba yarakara ikamwica. Imbogo nazo zizwiho inyamaswa zigira amahane, ko zataka abantu zikaba zabica. Ubwo abantu muri rusange bazimenya gutyo ko zishobora kwataka abantu, kandi no kuba zisa n'inka abatunzi b'inka bagiye bazimenyera bakabona ziba hafi y'amafamu yazo. Imbogo zimenyekana gutyo, zikaba ari indyabyatsi nazo shobora kurama nk'imyaka 30 yakamezi 11 ariho itandukanira n'inka. Nimwe bajya bazitiranya ngo wenda ngo ishobora kubana n'inka, ishobora kwimya inka, ariko ntabwo bijya bibaho. Igira amata, zigira amata, ariko biragorana kuba wazikama, cyane cyane ubwoko dufite mu Rwanda. Ikindi imbogo ihuriyeho n'inka ni uburwayi bukunze kubyibasira byombi. Ku nka iyo ndwara imenyerewe nk'uburenge, iyi ndwara ngo ni nayo ikunze kwibasira imbogo. Usibye wenda indwara imwe twita typhonosomias, niyo ndwara ishobora kwataka nk'imbogo cyangwa se uburenge, iyo bita uburenge cyangwa uburagaza, niyo ndwara ishobora kuba yakwataka nk'imbogo. Ariko ubundi nta ndwara zikunze kugira, kuko inyamaswa zizi ibyatsi zishobora kurya zikaba zakwivura. Imbogo iyo yarwaye ntivurwa, kimwe n'izindi nyamaswa ngo hari ibyatsi zimenyereye kurya aribyo bizivura. Gito dusabirema RoyalTV muri Parike y'Akagera.